Ikiganiro cyacu rero Psychology for Better Life mbaza ni iki. Sasa abantu benshi bajya bibaza ngo ese ko ntasinzira, ese ko nsinzira bikagorana, ese ko iyo niciye byanga, ese ko mba numva nyine ibibazo byinshi. Ndagira ngo nze muri ya gahunda yacu y'ibintu bitanu ugomba kumenya ku ngingo tuba turi kuganiraho, tuganire ku kintu cyo gusinzira. Hi Rwanda, mumeze mute? Nonge nagarutse ni muhire psychologist mu kiganiro Psychology for Better Life. Ni kiganiro tubagezaho ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe, tukagenda twungurana ibitekerezo, tukagenda twunguka amakuru agiye atandukanye ajyanye n'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo ubuzima bwacu dukomeze kubukurikirana, dukomeze kubwitaho mu buryo bwiza. Ikiganiro cyacu rero Psychology for Better Life mbaza ni iki. Sasa abantu benshi bajya bibaza ngo ese ko ntasinzira, ese ko nsinzira bikagorana, ese ko iyo niciye byanga, ese ko mba numva nyine ibibazo byinshi. Ndagira ngo nze muri ya gahunda yacu y'ibintu bitanu ugomba kumenya ku ngingo tuba turi kuganiraho, tuganire ku kintu cyo gusinzira. Ese gusinzira nabi byaba bifite ikibazo cyangwa se byaba bifite ingaruka ku buzima bwo mu mutwe? Ni ikibazo twakwibaza kugira ngo ubanze umenye neza ingaruka zijyanye no kudasinzira ku buzima bwo mu mutwe. Ariko hari n'ibindi uri buze kunguka, kuko noneho n'ibibazo byo mu mutwe bishobora gutuma umuntu adasinzira neza, byose turaza kubibona. Ikintu cya mbere tugomba kumenya kuri iyi ngingo ijyanye no gusinzira neza cyangwa se nabi, aho bihuriye n'ubuzima bwo mu mutwe, ndagira mbabwire ko burya ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe bishobora gutuma umuntu adasinzira neza. Ikindi kandi kudasinzira neza bishobora gutuma umuntu agira ibibazo bitandukanye byo mu mutwe. Uti gute rero? Hari nk'ibibazo bitandukanye byo mu mutwe, agahinda gakabije, indwara y'agahinda gakabije, ngira ngo twagiye tuyivugaho ibintu byinshi, ahandi umuntu aba yariyanze, ahandi umuntu aba atagifite ibintu akunda, ahandi umuntu aba yumva kubaho bitakiryoshye, abantu babana ibyo akora bitakimuryoheye. Ibyo ngibyo rero iyo biri kuba ku muntu cyangwa se yafite iyo ndwara y'agahinda gakabije bishobora gutuma ntago bisigana no kudasinzira cyangwa se kubura ibitotsi. Kubera iki rero? Nk'uko twagiye tubivuga, iyo umuntu ababaye, iyo umuntu yigunze, hari uburyo bihindura imikorere y'ubwonko, kandi imikorere y'ubwonko nayo nidufasha mu gufata umwanya wo gusinzira. Iyo rero ibyo bibazo birimo ubwoba, agahinda gakabije, ni ibintu bishobora gutuma umuntu abura ibitotsi cyangwa se ananirwa gusinzira bikagenda neza. Ikindi kintu cy'ingenzi tugomba kumenya hano ni uko ibibazo mu gusinzira bitera ingaruka mu mikorere cyangwa se mu mitekerereze y'umuntu. Ni ukuvuga ngo umuntu utasinziriye neza kugira amarangamutima meza biragoye. Ni hahandi uzasanga umuntu ku kazi ari kugushihura, ari gushihurana, ntago ameze neza. Umwanya wo gusinzira ubundi wakabaye kuba wamufashije kuruhuka, kumva ameze neza, kugabanya stress. Iyo rero ibyo bitakozwe, imikorere y'ubwonko itangira kuzamo akavuyo. Iyo yatangiye kuzamo akavuyo rero gusinzira cyangwa se gukontorora cyangwa se kugenzura ya marangamutima biragorana. Bitera guhubuka, bitera gukora ikintu utatekereje, bitera kwibasira bagenzi bawe, bitera ibibazo byinshi bijyanye n'imimerere, uko umuntu aba ameze, akumva nyine ntameze neza. Icyo ni ikindi kintu cya kabiri uba ugomba kumenya kuri iyi ngingo ijyanye no mu gusinzira. Ikintu cya gatatu ukwiye kuzirikana ni uko burya impamvu byangiza imikorere y'ubwonko ni uko gusinzira ndetse n'ibintu bitandukanye bitugize cyangwa se bicunga ubuzima bwacu bwo mu mutwe harimo isano ya hafi. Ni ukuvuga ngo ibinyabutabire bitwara amakuru, ibyo bita neurotransmitters, ababyize ngira ngo harimo ibyo bita ba serotonine, dopamine, ibyo byose hari uburyo bigenda bifasha umuntu kumera neza, ariko nanone bikagira uruhare mu gusinzira kwe, bikagira uruhare mu mwanya wo kuruhuka, kwishima. Niyo mpamvu rero usanga nk'abantu barwaye indwara y'agahinda gakabije, abantu barwaye indwara z'ubwoba zigiye zitandukanye,
ntago bisigana no kuza makavuyo kw'imikorere y'ibyo binyabutabire bidufasha guhanahana makuru cyangwa se kugenzura amaranga mutima yacu. Niyo mpamvu rero usanga umuntu wagize agahinda kwishima biragenda. Nuvuga ngo yo kwishima byagiye umwanya wo kuryama nubundi iyo misemburo cyangwa se ibyo binyabutabire nibyo bifasha mu nyivuburwa ry'ibindi binyabutabire bidufasha mu gusinzira. Nuvuga ngo iyo kimwe kibuze gituma ikindi kiribuze kugira akamaro runaka nacyo kidakora ugasanga hajemo akajagari n'akavuyo bigatuma nyine gusinzira byanga bigatuma umuntu agira ibibazo bitandukanye byo mu mutwe. Ikintu cya kane cy'ingenzi ukwiye kumenya cyangwa se gusobanukirwa kuri ingingo ijyanye no gusinzira nuko ubuvuzi burahari cyangwa se umuntu udasinzira neza umuntu usinzira akicura wenda budakeye cyangwa se yanakwicura kongera gusinzira bikanga ushobora kugana muganga akagufasha. Hari uburyo butandukanye bwo gukoresha imiti bitewe naho ikibazo kigeze. Hari uburyo bw'ibiganiro ibyo twita therapy ni nabwo buryo bw'ingenzi cyane kubera ko ni uburyo bukuraho igitera ikibazo umuntu yagize. Iyo uganiriye na muganga agufasha kumenya ni ibiki biri gutuma ntasinzira. Kuko biri kose kudasinzira ntago ari ibintu bita byizana, haba hari impamvu. Ni ibiki biri kumutera agahinda kagatuma adasinzira. Ni ibiki biri kumutera ubwoba bugatuma adasinzira. Iyo rero ugiye muri therapy cyangwa se mukagirana ibyo biganiro na muganga, agufasha kumenya ibyo bintu ndetse n'uburyo bwo gutangira kubirwanya bikavaho burundu. Yakaba ari ibyo bintu by'ingenzi ukwiye kumenya cyane. Hanyuma ikintu cya gatanu cy'ingenzi, buriya ikibazo cyo gusinzira ntago twakwirengagiza ko gishobora guterwa n'ibindi bibazo biri fizike cyangwa bisanzwe, ubundi burwayi busanzwe. Umuntu ashobora kuba ari gukoresha imiti runaka, imiti cyangwa se afite ubundi burwayi runaka, bikaba ngombwa ko nyine hitabazwa n'ubundi buvuzi busanzwe. Niyo mpamvu nababwiye ko hari uburyo bw'ibinini bushobora gukoreshwa, ariko nanone habaho guhuza imbaraga nyine kw'abaganga bose. Burya umuganga umwe ntagavura umuntu, ahubwo umwe araza akagira icyo akoraho, undi nawe akaza akagira icyo akoraho bitewe n'impamvu iri gutera ibyo bibazo. Hanyuma ngana ku musozo nababwira nti ubwo bufasha ahantu hose burahari. Ni nayo mpamvu natwe iyo twandikiye muri comment cyangwa se muri kuri ukaduhamagara kuri nimero za telefone tuba twashyize aho munsi, dushobora kugufasha mu buryo ubwo ari bwo bwose wabonamo ubufasha, bwaba kuganira n'abaganga, bwaba kukunganira ibyo utumvishe, ibyo ushaka kumva neza, tukakunganira ibintu bikarushaho kugenda neza. Psychology for Better Life rero reka nyisoreze ahangaha, hanyuma tuzabonane mu kindi kiganiro. Ariko sinagenda ntakubwiye ngo ukore subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro tugenda tubatunganyiriza tubategurira ibintu birusheho kugenda neza cyane. Ciao ciao.